Ni kesha inzego za leta zumvikana zisaba ibabakoresha turasaba ko abakozi bagira ahantu heza bakorera hatabatera impanuka n'indwara kubera akazi bakora. Uyu ni Patrick Kananga umuyobozi ushinzwe imiyoborere y'umurimo muri Ministeri y'abakozi ba Leta n'umurimo mu Rwanda. Ibasaba hari ababona ko byubahirizwa mu makompanyi n'ibindi bigo bisobanukiwe akamaro k'umukozi, ariko byagera mu kazi ko mu ngo urose wese kuzana umukozi yaba atanashoboye kumuhaho kurara heza akamuzana. Umukozi ajya mushyira hano habi nyine umuntu akabyihanganira. N'Ubuhamya TV na Radio One biri guhabwa na bamwe mu rubyiruko rw'abahungu n'abakobwa bo mu ntara y'Amajyepfo mu Rwanda baheruka kuva gukora akazi ko mu ngo mu mujyi wa Kigali n'ahandi. Byambayeho nuko nagiye gukora ahantu I Kigali nagiye bakajya bandasa ku musambi. Abana bo barara he? Bakarara kuri matora bakaryama neza, ariko njye nararaga ku musambi mu gikoni. Hari ahantu ugera ugasanga ba mabuja ni danje bagashaka kuturaza ahantu habi nyine, ariko umuntu akabyihangana kuko aba yaravuye iwabo afite ikintu akurikiye mu kazi. Bakiga ku kibazo cy'umuntu nyine kuko umuntu ari n'inkundi bakajya batufata nk'abana babo nyine. Uru rubyiruko iyo rusubiye mu cyaro rugatekereza ababyeyi barwo iby'uko uburiri n'icyumba biri inyuma y'ibindi hari ahari ibyo bigenerwa umukozi, ababyeyi usanga bagaragaza umubabaro. Agari umuntu kuko ni ukuvuga ngo umwana wanjye niba muguhaye mbamuguhaye nk'uko umunsabye nk'uko nawe wajya kumufata nk'abawe. Muraze heza. Uyu mubyeyi ngo hari nabo yahaye umwana we babyumvikanye ngo ababere umukozi, ariko birangira bamufashe nabi. Ndamumuha ariko ndakubwiye ngo byari intambara kumwishyura, nahisemo kumubwira baticara hasi. Amasindika abakozi mu Rwanda arahamya ko nayo iki kibazo kiri kugarukwaho n'abakozi gihari. Uretse nkaho kurara, hari n'abatubwiye ko rwose no kurya batarya ku byo batekeye abandi bo mu rugo. Uyu ni Gasore Serafi, umunyamabanga nshingwabikorwa senerije izamuka. Turi kuvugana ku murongo wa telefone anagira inama abakozi bahura n'icyo kibazo icyo bakwiye gukora. Bajye bavugisha abakoresha babo amusobanurire, kuko hari igihe umuntu akora ibintu atekereza ko nta kibazo kirimo ko n'abandi ariko babigenza, ariko noneho wafata umwanya wo kumuvugisha ukamubwira ingorane zawe, wenda ukamubwira ko urara udasinziye, ko iyo bukeye wizigamwa amafunani bigakubuza gutunganya akazi kandi kumva ko kuko aho akuranza atari ko byagombye kugenda. Ku ruhande rwa Ministeri y'abakozi ba Leta n'umurimo, mu kiganiro ku murongo wa telefone TV na Radio One byongeye kugirana na Patrick Kananga umuyobozi ushinzwe imiyoborere y'umurimo, agaragaza ko iki ministeri isaba bakoresha cyo gutegura abakozi bakorera heza, abo mu ngo nabo bakwiye gutegurirwa kurara heza, na cyane ko aho bakorera kesha ari naho baba. Afite uburenganzira bwo gukorera ahantu hujuje cyangwa hari ubuzima n'umutekano w'akazi. Umukozi wo mu rugo agakora ahantu ubwe tutarajya naho arara, akorera imirimo ye yaba mu gikoni akarebwa ko akora mu hantu hatamuteza ikibazo. Abanyuranye n'ibyo ngo usibye kuba bica amategeko kandi uyisha kurikiranwa yamenyekanye, abagira inama ko mbere ya byose bagira ubumuntu. Ndavuga uwo mukoresha uwo mukozi wo mu rugo na ubwe ni umukozi wahantu runaka akora, bibaye byiza ukabitekereza ko ufite aho ukora kandi nawe ujye utekereza yuko ukwiriye kuba aho ukorera ari heza, ntiwakabaye ugaruka ngo ubikorere uwo nawe ukoresha. Abakozi bo mu ngo bahabwa inshingano zikomeye, kurera abana, gusigara ku rugo, gutekera abakoresha babo, gukora ubwoko bwose bw'amasuku n'ibindi. Mbese hari aho usanga umukozi afite mu biganza ubuzima bw'ababyeyi n'abana ku kigero cyo hejuru, kuba nyuma y'izo nshingano umukozi yarara kumbagurika ntasinzire neza, abakoresha bitwaje ko aho yavuye nabwo ashobora kuba yarararaga habi. Inzego zishinzwe umurimo z'ibihero zisaba buri mukoresha gusuzuma niba umukozi warara hakwiye, yasanga adakwiye akabikosora. Daniel Dushimumuremyi, TV1.